muri Ukraine kera kabaye naho bafite aho bategeye Israel. Aha, nkuko dufite amakuru ahangaha arimo kutugaragariza uburyo Ukraine hari ministre wa Israel ushaka kuza gusura Ukraine. Uyu nguyu akaba ari ministre w'ubanyi n'amahanga wa Israel, akaba ari gutegurwa kuza mu gihugu cya Ukraine. Ibintu Ukraine imushizeho nibyo imutegetse n'ibindi bindi. Hano niho ushobora kurebera yuko burya buri muntu aba afite aho ashaka gutegera kuri mugenzi we. Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakiramajwi zanyu, abandi mukaba mwaranadukandiye kuri subscribe. Imana ijye ibampera umugisha niba mwarabikoze. Nanjye icyo niteguye gukora nshoboye ni ukubaha amakuru kuyabahigira, nkavuga nti abataramu bari hano reka mbazanira amakuru atari ivumbi. Ni byiza cyane niba aramaze kubikora ndetse ukaba warakanze subscribe. Imana iguhe umugisha. Ngiye kwihutisha cyane nkujyane mu makuru, sinshaka gutinda cyane, ndashaka mbinjize mu makuru noneho turebe ibiri kuvugwa ku isi ndetse no mu bibuga by'imirwano bitandukanye. Tugiye muri Ukraine. Muri Ukraine kera kabaye naho bafite aho bategeye Israel. Aha, nkuko dufite amakuru ahangaha arimo kutugaragariza uburyo Ukraine hari ministre wa Israel ushaka kuza gusura Ukraine. Uyu nguyu akaba ari ministre w'ubanyi n'amahanga wa Israel, akaba ari gutegurwa kuza mu gihugu cya Ukraine. Ibintu Ukraine imushizeho nibyo imutegetse n'ibindi bindi. Hano niho ushobora kurebera yuko burya buri muntu aba afite aho ashaka gutegera kuri mugenzi we. Ukraine yagize itya ibiravuze iti, uyu ministre w'ubanyi n'amahanga ushaka kuza mu gihugu cyacu ntitubyanze, niba yumva ari ready yo kuza naze. Ibingibi byasubizwaga na ministeri y'ububanyi n'amahanga ya Ukraine, nayo igira gutya iravuga iti, uko bimeze kose natwe reka tubabwire ibintu mugomba kwigendesereza mbere ya byose. Nuko mugomba kumenya ko uko byaba bimeze kose mugomba kumenya ko ahangaha kugeza ubu ngubu inshuti zacu twarazibonye, n'utari inshuti yacu nawe twaramubonye. Rero icyo nshaka kugira ngo mbabwire ni iki, nuzamuka muje mushaka kuza ahangaha muri Israel, tugomba kubabwira ibyo mugomba kuba mwujuje mbere yuko muza muri Ukraine. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere na mbere nta kubonana na Perezida Zelensky, ibi byo bya mbere mube mubizi. Icya kabiri mugomba kumenya nuko ugomba kuza witwaje amagambo yo kwerekana uruhande uhagazeho. Niba uhagaze ku ruhande rwa Ukraine cyangwa ukaba uri ku ruhande rwa Israel, ibi byose bigomba kumenyekana. Twarambiwe abantu baza muri Ukraine baje kwifotoza ko bageze muri Ukraine kubera ikibazo cy'intambara turimo, bakagenda nta n'ikintu badufashije. Turashaka twebwe niba wumva wiyemeje kuba hari ikintu ushaka kuzafasha Ukraine, ugomba kubivuga ahangaha ndetse ukanavuga n'ububi bw'Uburusiya, icyo ibyo buri gukorera Ukraine. Mu gihe waba uje ushaka kuza kwifotoza kugira ngo werekane ko wahuye na Perezida Zelensky, cyangwa se ukaba warageze muri Ukraine mushaka amafoto yo gupostinga muri social media cyangwa mu binyamakuru, oya, ibyo ntabwo bihari. Ntabwo umutegetsi wacu muzigera mumubona rwose. Turashaka umuntu uza afite amagambo agomba kubwira Uburusiya, nabwo bukumva ko aho buri hose bushobora kuba bwaragize nabi. Naho kuza umuntu akavuga ngo yo pole sana, rwose twarabibonye ko Putin yababaje, ndetse mukabivuga ahangaha mu ibanga, ariko udashobora kuba wabivuga mu binyamakuru ngo Putin nawe abimenye yuko namwe byanze bikunze bitabashimishije, oya, ugomba kuza uhumeka ikintu kimwe
kuza uri ku ruhande rwacu cyangwa se wakumva utabishoboye ukigumira muri Israel. Ntabwo dukeneye abadutakariza umwanya, ibyo ngibyo rwose ni ibintu tubabwiye mbere ya byose. Kandi kugira ngo ubonane na perezida wacu ugomba kuba wateguye ko hari inkunga y'amafaranga ugomba gutanga ufashije Ukraine. Icyo ni icya kabiri, murimo murankurikira neza. Noneho Ukraine ubwo ibi ngibi byose nibyo yageraga nibyo yageragezaga kubwira Israeli, kuko Israeli kuva intambara yatangiriye uretse kubaha imiti yo kuvura abantu ngo nta bindi bintu byinshi yigeze ifashisha Ukraine. Kugeza ubu ngubu yaburiya prime minister wavuyeho witwaga Naftali nta kintu yigeze abasha gufasha Ukraine ngo uretse gusa kwirirwa yita mu byapa no mu binyamakuru abeshya abantu ngo Zelensky yaramutumaga kujya kumwingengera Vladimir Putin, ngo ibyo nibyo yirirwagamo gusa. Naho ibindi byo gufasha Ukraine nk'igihugu cyari kiri mu ntambara ntabyo bigeze bakora. Rero kugeza ubu Ukraine nayo rwose yavuze iti iri ni Inaniza nshizeho byanze bikunze kugira ngo ubonane na Zelensky, nuko ufite amagambo mazi mugiye kumubwira kandi ukemera inkunga uwo mareho kuyisinyira. Naho ibyo kuza ngo urashaka kwifotoza na perezida Zelensky mu mateka yo muri Israel, hamuzabe muvuga ngo mwasuye Ukraine mu bihe bikomeye. Oya, ibyo ntabyo tumaze kubirambirwa. Tubonye benshi baza hano mu gihugu cyacu bakaza baje kwifotoza ndetse na perezida wacu bakavava bamubeshye ibitangaza ntihagire ibyo bakora. Kandi noneho mwebwe Israeli turabakemanga, kuko muri inshuti na Vladimir Putin, murashoboka no mushobora no kuba muje kuneka kugira ngo mugire ibyo mutwarira Vladimir Putin. Abangaba ni abanya Ukraine nibo bagerageje gusubiza uyu ministre wo bubanyi n'amahanga wa Israel, bari kumushiraho Inaniza ndetse bamubwira ibyo agomba kubahiriza mbere yuko aza muri Kiev, ngo niba byemera byanze bikunze bazamwakira. Ariko kubonana na Zelensky ni ukubanza kuganira na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, ndetse bakabanza kwemera ko hari inkunga runaka bagomba gufashisha Ukraine. Mwaba ntayo ubwo kubonana na Zelensky ntibizakunda. Ati perezida wacu byanze bikunze ubu ari mu kazi kenshi. Ikindi cya kabiri, agomba gucungirwa umutekano cyane ku bantu atizeye neza. Iryo naryo ni Inaniza Ukraine yashize ku gihugu cya Israel nyuma y'uko yakomeje kubinginga babasaba Iron Dome ntihagire izo babaha, bakabasaba ibindi bikoresho by'imbunda ndetse byo bya gisirikare bakagenda babimwima. Ariko nanone aho Netanyahu aziye ku butegetsi, we yagize gutya rwose ariyemeza aravuga ati jyewe rwose Zelensky nansaba ubufasha nzabumuha, ntabwo meze nka Naftali nasimbuye. Uko byaba bimeze kose jyewe nzafasha Ukraine nitinyuka ikambwira iti dukeneye ibi n'ibi n'ibi, gusa icyo ntakora sinafata ibintu ngo mbimuhe kandi ntazi neza ibyo akeneye ngo ni ibiki. Ibi byavuzwe na Benjamin Netanyahu wagiye mu butegetsi ejo bundi agaruhwemo na mbere yari umutegetsi w'iki gihugu cya Israel. Ayo namwe mu makuru atariho ivumbi nayo atugezeho mu kanya gato. Turavuga duti reka tubanze turebe ukuntu twayageza ku bataramu, ngira ngo murabyumvise Ukraine umwanzuro ifatiye minister w'ububanyi n'amahanga wa Israel. Kuzayo ni ukuba yujuje izo conditions bamushizeho, yaba yumva atagomba kubikora cyangwa kwerura ngo avuga ati ndi ku ruhande rwa Ukraine ntazirushye aza, kuko ngo Israel yo nta hantu namwe yigeze igaragaza uruhande iriho. Bikaba bivugwa yuko Israel irimo irakina udukino tubiri, uruhande igice kimwe kiri muri Israel kiri mu Burusiya, ikindi gice kikaba muri Ukraine. Ni ukuvuga ngo Israel irimo irakesha abami babiri, kandi ibingibi bibabaza Zelensky. Reka tugaruke mu kanya uwiteka akomeza guheza gere.